voi fi de staff tehnic în șașa. Când o să veni joi în echipă, să am vor echipă în ziza unde bibi itali, îi mă obita nezene zari cu etwa tu biziko n'ubundi n'ubwo twatsinze match ya mbere ko twa tu biziko n'ubundi match ya kabiri zatugora kuko byose yabigishoboka n'iyo mpamvu abari match ebyiri ni byiza ko utsinda imwe biguha cyo kizere ariko ntabwo bikugarantisa qualification navuga rero ko per match adukomereye ariko nashimira abasore uburyo twayinjiyemo twabonye igitego hakiri kare ndetse n'igitego cya kabiri cyo tukibona hakiri kare rero byarushijeho kuduha icyizere nubwo kitari gihagije na ku ijana kuko nanone iminota 45 ibisigara nayo ni myinshi cyane ashobora guhinduka byinshi ntabwo ariko rero ko twakomeje kubyitwaramo neza nubwo wenda second half tatugendekeye neza cyane nkuko first half yagenze ngira ngo wenda abasore icyizere bari bamaze kukigira ko qualification yabonetse ngira ngo rero ntabwo